Hello, mwirirana amahoro y'Imana, mahoro kuri mwese, Banyarwanda, Banyarwandakazi, abantu muri mu gihugu bari hanze. Amakuru yanyu ndabashuhuje kandi ndabaramukije cyane. Muri ubwa kubushize twize mbabwira uko muzayibona iyo wamaze kuyipakurura, uyibona muri computer yawe. Ibiri muri computer yawe nkaho ari file cyangwa se nkaho ari classer aho nyine ubika ibintu byawe, noneho uhita uyifungura nkaho ugiye kuyikoresha, noneho ugakora accepte nkaho nyine ugiye kuyikoresha, noneho igafunguka. Iyo irangiye rero ukanda kuri irakwereka ko yarangiye, ubona iriya page isa gutya, noneho ugakanda kuri finish nyine irangire. Noneho wamara gukandaho urarindira gatoya ngo wakanda irarangiye. Ehe, kubaza niba ufite urufunguzo mbo. Ahangaha iyo ikubajije gutya icyo ukora nuko ukanda oya, kuko turi bwongere tuyitangire bundi bushyashya. Noneho tujye gushaka niba urufunguzo rwacu bazanye nayo. Ngaho rero tugiye kuri ruri muri amverope, turarufungura ngurwo. He, rurahari. Ariko ibi ubikora ufunga antivirusi, ufunga antivirusi ugafunga n'icyo twita gatsibe inyuma gato, ufunga antivirusi, ugafunga n'icyo bita Window Defender kugira ngo uze kubona uko uyinstalamo. Mbo, umaze rero kuyifunga uhita ukomeza ugafungura ya ntuze yawe. Iyo muri kubona murabona ko ari 2019, 2020 na 2021 byose zikorwa kimwe, ndetse na 2010 na 2016 zose zikorwa kimwe. Mbo. Ubwo uhita uyifungura, urabona ko ifungutse. Imaze gufunguka, noneho tugakanda hariya. Urufunguzo 6633 6630. Ushaka wakoresha za gatandatu zose. Iyo ufunguye kuri interinete iguha imfunguzo, uhitamo urwo ushaka gukoresha, ndetse na hariya muri hariya kuri hariya hariya kuri install document, iyo wafunguye naho hakwereka, haba harimo ugomba gukurikirana ibyo ukenera hariya. Rura rufunguzo niho turukuye mo hariya. Iyo ushaka rero iyi ngiyi yigira ntoya, noneho hari ukafungura ukahashyira impande, ku buryo ibyo ukora uba ubikuramo hariya, ibyo uri gukora iriya mibare ushyiramo hariya, izi mfunguzo n'ibiki n'ibiki. Komeze, urabona ko turahafunguye, imibare turayikuyemo. Tugiye gushaka urufunguzo, tugiye gushaka urufunguzo hasi, urufunguzo turarukuramo turukopiye. Urufunguzo ni 8291 ka rimwe, turukopiye turujyane iyo dushaka twayikupa, noneho turushyiremo hariya, turikole kopiye kole. Ibyo mu bantu bize computer murabizi. Mbo, noneho niba utarigeze wiga computer uzafate agakosi gatoya kugira ngo bakwigishe copier coller utu tuntu kugira ngo bizagufashe. Mbo, noneho tukaza tugafungura inyuma ho gato, tugafungura muratwibuka twa tu dokima tubiri tw'umukara nitwo ufungura, noneho ugakanda hariya ngo hariya ngo generate, ugakora icyo bita ngo ukurikire, donc ukurikire uko ndi kugenda mbikora, ikubwira ko ibikunze. Yamara kukubwira ko ibikunze, wowe ugakora icyo bita
ugafata ruriya rufunguzo iguhaye ukarukopiyamo hariya. Urabona ko gukopiya bikorwa cyane hano. Noneho hariya ushaka wahavamo, noneho ugakanda hariya kuri iriya buto ya gatatu. Ya buto ya gatatu ihita ikubwira ko irangije, ni ukuvuga ngo muze yawe twayibonye, ushobora guhita utangira noneho ugakora. Ubonye ko dukanze hariya kuri hariya habanza, ubonye ko dukanze hariho dukanze ugiye gutangira akazi kawe. Nuko hariya iguha za mezire. Hariya iguha za mezire.